Aragira ngo azadutungura tubyarireho nta kintu tuzi, cyangwa se anayikuremo usanga aguye mu rugo rwanjye. Buriya niyo mpamvu arimo Ahubwo ni abiduhisha. ukumucungira hafi, cyangwa urebe ukundi kuntu uri bubigenze. Umva nkubwire Rake, Eh? njyewe agatekerezo nari natekereje. Mhm. Nari natekereje ko kubera ntabwo ngo tujye kwa muganga mujyane ngo yemere. Ntabwo ubu se wamubwira ngo tujye kwa muganga? Umva, njyewe navuze ngo Eh. genda mubwire abyuka mperekeze igihe ko ndwaye njye kwa muganga. Mhm. Noneho nitugerayo njye mba navuganye na muganga, hanyuma we agende bahite bamufata ibizamini. Njye niko nabitekereza. Yesu we, komeye biri seriye. Ese ko mbona uri muritwika? Nitwika mbese ubu urabona njye ndi kubikora mbishaka, ahubwo ndagutomboye. Urantomboye? Eh, unzanira iriya Mbese safuriya. nditombora? Ese ko uri kuvuga nabi boshye nako reka mbireke. Nzanira iriya jerekani iruzuye, nzanire n'isafuriya nyunyuguze nshyireho amazi y'umuceri. Wese wagira ijerekani ukiyitirira nta Ijerekani maboko ntabwo ufite. nyishobora. Ntabwo uyishobora se uri ikimuga, simbona amaboko yawe ari mazima. Waramugaye Nase wakuze. uyizanye wabiki? Wowe wajya ugatira ijerekani ukaza ukaza ugaterekaho ugatereka ibyo uterekaho n'igihe ubona yuko ari byo ujya kubikora. Rwose ubundi wagiye wumvikana. Ntayo nzanye, nawe ugenda uyiterure uze ubikore. Bose basi genda uzanemo amazi, ijerekani uyihorere noneho Ntabyo uterekeho. nzanye. Wewe bifata ubishyireho, wabyumvise. Ariko ndumiwe n'ubu. Wumvishwe n'iki? Ese we ubundi umuntu utwite yitwara gutyo? Ngo umuntu utwite? Eh. Inde utwite? Simbona ari wowe utwite se. Njye nyine birazwi, ariko ntabwo ari kubihisha se. Umva barakubeshye. Urabihisha ariko wowe biranazwi kurenza uko ubihisha. Njye ntabwo turi turibeshya cyane, cyangwa wowe wabuze ibyo uvuga. Njyewe Wowe wabuze ibyo uvuga. Nta nubwo nyapfa kuvuga ikintu ndahagaze. Yewe data Ndafite we, amakuru umva yawe. ndategereza sibyo? Tegereza izajya imbere. Ngo ntawe utwika. Urabizi ko Ntawe igihishwa? utwika inzu ngahisha Urabizi ko umwotsi. igihishwa? Nyine nibyo nkubwira. Tegereza rero izajya imbere. Reka kwirirwa unekaneka ibintu by'amakuru bidafite cumi n'agaciro. Tegereza izaza imbere. Ngeneka. Tegereza. Ntureba? Buretse iturize. Tegereza rero izajya imbere. Ntacyo mvuze. Wabyumvise. Ntacyo mvuze. Nawe ibyo umbwira ngo niteranya. ninzane isafuriya, ngo ninzane, ntabyo nzanye. Ariko wagira ntunashonje. Nshonje? Hi. Ubu ubundi warinze urara ugayagurika atari ukubera wowe. Ngo mburara? Si wowe wabyiteye. Njye mburara? Uburara nyine. Njye se naburaye? Wariye Iri n'urubyaro rwawe, jya ureka kundirira soso. Nase wariye. Aho nariye se harakureba? Ariko nanjye Njye ntabazi. sinaburaye, nariye. Iyo mba naburaye ubusanzwe narahishe. N'ubu ngubu uvuye kurya niyo mpamvu. Ngo yamvuye kugura amayinite ntacyo pe. ushaka Ntabwo gukora. mvuye kugura amayinite, hari umuntu nshaka guhamagara dufitanye gahunda mu kanya, ndaba ngiye nyuma y'isaha imwe. Nushaka ugende nonaha. Ngende nonaha? Eh. Udatetse ngo ndye? Kandi udashonje. Ariko urashonje. Nijoro naraye ndiye, ariko n'ubu ngubu ugiye guti none se ndagenda ntariye? Nawe yaba washakaga kurya wakabiharaniye nyine bikagaragara nka bimwe. None se mama ko namubwiye ngo njye guhaha ngo neka akabanga ngo nimbire kurabiteka ngo neka nabi, njyewe uragira ngo mbigenze? Guteka nabi. Ngo ntabwo ngashaka Ahubwo kugira ibyo ngo wowe natetse, ngo ndi umugome, ngo n'ibiki n'ibiki biteka. Aya sasa urabeshya. Aya, mama Ayo nkubeshye. magambo ntabwo mama yayavuga, ndabizi ngo ntabwo neza. yavuga. Ntayo yavuga pe. Umubaze nimba ntamutse amafaranga ngo njye guhanze nteka akayange. Wayamwatse nagiyeyo, none se yari kuyaguha nagiyeyo? None ko ariwe yambwiye se kuri buteke, njyewe urambwira ngo ninteke mu buhe buryo? Ariko mana yanjye narumiwe. None None se ku buryo no kuzana amazi mu isafuriya ngo duterekeho bikubanye ikibazo. Wazashatse umukozi, ariko ko mbona wihinduye nk'umusirimu, iyi mbona wabaye nk'umuntu urenze, wazashatse umukozi akajya abikora, ubundi buri gukora mu Ariko makara ugira agashiha wa mukobwa we, na n'ubu uracyafite agashiha. Oya, iyo misatsi washyirishije ku mutwe, iyo ushyiraho ibiciriritse uba warashatsemo nayo. Ashyiraho nk'ibi Warashatse nayo uzajya uha umukozi. Oya, ashyiraho ibi ngibi Njyewe njyana se. n'ibiciye bugufi kugira ngo nizigame, none we kwakujyana n'ibihenze, jya unakora nyine ukora mu makara uteka. Utizigama none. Uriziga yari ntaba yakuzaniye se? Mwebwe se ko mufite abagabo babaha amafaranga? Hari uri kwivugira ibintu Kuvuga ariko ibintu si ibintu by'ibiki. Ndumva wivugira ibintu. Teka Ese yewe. mpanga iki ntaga ye? Eh, ayo sawa nyine rake, reka tubyihorere, teka mama wawe arashonje. Ndateka nyine, usibye nawe se uretse wowe uhaza ubundi Nawe ninde uhaza hano? Aha, ubu si byo warabiriye byagushizemo? None se ubu wowe ntabwo ushonje? Ntiwaraye uriye se wowe? Aha. Nawe urashonje. Umva rake, ukomeze unkuramo umwuka, unamara unashika kunkuramo amagambo, wabyumvise? Gukuramo amagambo se nakubwiye ngo uvuge ibyo utagomba kuvuga? Tekereza uri umuntu mukuru umenye ibyo ugomba kuvuga n'ibyo utagomba kuvuga. Ibyo mvuga se ingongo iki? Ibyanjye jyewe ntabwo bikureba, nta nubwo nabikuvuga ngo ugire icyo bigufasha, nta n'icyo byakumarira. Urashaka kumva ibyo mvuga se ngo bigufashe? Icyo nanze ko ari ukwanga unkoresha gatuna mbwe bwana mu rugo kandi wicaye ngo ntabwo ushobora guterura ijerekani. Hasi ubwo ngukoresheje iki? Byihorere n'ubundi ndabikora. Kuva ryari ariko udaterura ijerekani ubundi urarwaye. Byihorere ndabikora kandi undi munsi igihe ntuzongeye kumbwira ngo ningende ngo reka wigize umutako mu njye ntabwo ndi umukozi wo muri uru rugo. Ibyo ngibyo ujye ubitekereza. Hari igihe uzaba washabikugore bikugore usibye no kuba mu rugo n'uwahehe wenda kandi ahandi nagakora ariko ahandi wanyu ahangaha ntabwo ngiye nabakorera. Ubu uzanyurwa no kujya gukorera rubanda aho wagakoze ubu mu rugo winesha umutwe. Teka turye turashobora. Ndateka nyina suzi ko ndateka hanze nyishyirireho nyine. Ariko ma ubundi soso yigize iki? Kubera ikirake? Ariko ubwo uzi ko mubwiye nibura nterure n'ijerekani nzanire hanze nsuke amazi mu isafuriya ntereko akabyanga ni ukuri. Rake ubwo soso uramuyobewe koko? Ubundi wabimubwira ubona ari bugufashe koko? Ariko numvaga kuko azi ikibazo cyaraye ahangaha twese twaraye tutariye twakagombye gufatanya tugahisha vuba. Soso ntabyitayeho. Soso ni umugome urenze abandi bose, nta kintu yagufasha. Ndumiwe uzi ko ntinye no kumubwira nibura aba yoza n'ibyombo. Yanze guterura ijerekani mbona nanga kwirirwa amubwira iki. Ibyombo sarinda kujya kubimubwira jyewe ubwanjye namwibwire ngo ufate ibyombo biri hari ujye koza hanyuma Rake nawe agiye guhaha. Uzi ukuntu ambwiye ngumva ngo ntabyo nogeje ngo sijya biririyeho ngo Rake niba agiye guhaha ngo ndoze isahani yanjye ndiburireho gusa cyangwa njye noze iyo naririyeho. Ase uyu mukobwa uzamugenza ute? Rake nanjye ntabwo mbizi. Ariko byo nyine ni ukumufata nk'ikisi ntabwo mbizi. Ubu warize ngo nzongera kwirirwa ntikurana nawe ngo soso ngo akora iki kora iki. Ariko se Rake koko usibye kubeshya umukobwa utwite yifata kuriya? Arabyemera se ahubwo uzi ndabimubwiye yarantarukije ngo ninirire n'urubyaro rwanjye ngo nta kibazo afite ngo nzategereze ndaye ko nzabona inda yiwe yagiye imbere. Aragira ngo azadutungura tubyarireho nta kintu tuzi cyangwa se anayikuremo usanga aguye mu rugo rwanjye. Buriya niyo mpamvu arimo abiduhisha. Kumucungira hafi cyangwa urebe ukundi kuntu uri bubigenze. Umva nkubwire Rake, njyewe agatekerezo nari natekereje. Nari natekereje ko kubera ntabwo ngo tujye kwa muganga mujyane ngo yemere. Ntabwo ubu se namubwira ngo tujye kwa muganga. Umva njyewe navuze ngo ugenda mubwire abyuka mperekeze igiye ko ndwaye ngiye kwa muganga. Noneho nitugerayo njye mba navuganye na muganga hanyuma we agende bahita bamufata ibizamini. Njye niko nabitekereje. Ubwo wenda ibyo byashoboka. Noneho muganga azana ikizamini ubwo arakizana mu maso yanjye nawe mbimenye, ariko ku ruhande rwanjye nawe ntabwo ashobora kunyemera ko ayifite. Niyo yaba ari imvutsi uyireba gutyo uyireba ntabwo soso yabyemera. Yakugira umusazi. Ariko ma ako gatekerezo niko ahubwo mu gitondo muzinduke. Kubera ndamutse mbikoze gutyo namenya n'uburyo tumutwara. None se ubundi kuguma kumubwira tumutota ngo nakora n'ubundi yaranabyanze abaye afite inda byaba ari ikibazo byamuhungabanya n'ubundi byamugwa nabi n'umwana byazabimugwa nabi. Kandi ntabwo tuvugana neza pe, tuvugana dutukana narumiwe. Erega bikora bishaka duhangana cyangwa wasanga niriya ndarabimuterereje bikabakara. None se kare kose atarayigira nyine niko yarasanzwe ariko none nsigaye mbona byarakabije. Oya gukabya ko ntago ari ndibimutera niko soso ateye n'ubugome yifitiye n'ishyari mu mitima ye, sibyo? Ni ukuvuga ngo rero bibaye ari byo koko nkasanga yifite muganga amaze kumupima azanye ibisubizo ubwo twamureka tukamuha rugari. Byo nubundi niko bigomba kumera. Rake karame noneho ndarigwishisha ma nyine ihangane nta kundi. Nose byagiye mu bandi babyeyi abakobwa banjye bose batwaye inda koko nta n'umwe unyeretse ibirori. Ihangane n'ubundi kwitwara ntibibuza ikirori y'Imana kiguteganyirije. Hari igihe uzakibona nawe ukishima. Ndabizi ko ikirori kijya kinaza nyuma niyo waba ushaje ukagikora, ariko se reba bose mu rugo bakaba bagiye kubyara bose bari hano bakabyarira hano bose. Mabyo ni ikibazo nyine biranababaje, ariko ihangane nyine twakubereye abana gito. Ihangane nta kundi ese byagenda gute? Ihangane. Rake. Buriya soso ngiye kumwigira umugambi. Oya ahubwo nuko bigomba kugenda. Muzinduke mu gitondo ahubwo nibijya nimugoroba urembe uryame. Ngenda kuzanira ibiryo mu cyumba cyawe kuko tuzaba tuzi ukuntu ibintu bimeze. Urumva? Ubundi mu gitondo umubwira guherekeze, umubwire ko ugiye kunyura mu cyuma. Hanyuma ngengeremo mbonane na muganga hama tujye inama. Hanyuma twinjire nkumperekeje birangize buriya afite. Nushaka ujye rya kwa wa muganga umwe sinibuka izina ritoye hariya hirya wa mumama umwe w'inzobe muremure witonda ubyibushye we ubimubwire noneho muzajye kwa muganga mumusangayo ahita abigukorera. Uzi ko ari byo urara ubimubwiye niko bigomba kugenda. Uzi ukuntu yanywereraga ngo nimba ngo ndi kurya amafaranga ya Gayeri ngo nimeza neza ariko se afite ibibazo nk'igihumbi mu mutwe we ntawamenya ibye nuko nyine. Rake nta yindi gahunda mfite usibye kuzinduka njya kwa muganga. Nta kundi ahubwo niko bigomba kugenda. Nawe ndamuraza aho gahunda. Ahubwo se nta n'umuntu yageze uza kunshaka nagera. Ahubwo se ibibaye avuye hano. Ibibaye? Atikise. We yagushakaga nyine ahise agenda ngo ari bugaruke. Use kutari wabimbwiye. Ne nabyibagiwe Rake. Ako nawe, ako sinakurenganyura nashaje. Mbafite n'ibitekerezo byinshi mu mutwe Rake. Ntiyakubwiye icyo yanshakiraga se? Ntacyo yambwiye. Yambwiye ko yagushakaga cyane gusa. Yewe. Nta kundi ndaza kumuhamagara numve. Uze kumuhamagara wumve yari yambwiye ko agaruka. Nihangane nimbabura ninjye wisonze mwebwe mbihorere. Ngaho oya nanjye ndashonje Rake. Yewe. Yewe n'ibindi.